ibyo byitwa ngo pyramid scheme tugenekereje mu rurimi rw'ikinyarwanda ni uruhererekane ubucuruzi bw'uruhererekane bw'amafaranga bw'uburiganya butemewe bugamije gutwara amafaranga y'abantu muri ino minsi uko iterambere rigenda ritera imbere abantu bajijuka igihugu kigera mu iterambere ritandukanye hariho n'abandi bantu nabo bazana andi mayeri cyangwa uburyo bwo gushuka abantu kugira ngo batware amafaranga muri ino minsi rero hari ubwambuzi bushukana buri kugenda bugaragara bukoresheje uburyo bwinshi urugero hakaza umuntu umwe akumvisha abantu cyangwa akumvisha groupe y'abantu ko afite umushinga watuma umuntu ahinduka umukire mu buryo bwihuse mu buryo butavunanye abantu rero bumva ari igitekerezo cyiza hanyuma agasaba umuntu wese gutanga amafaranga kugira ngo abe umunyamuryango umunyamuryango akavuga ati nafunguye company nimuze mu umunyamuryango ariko ku umunyamuryango utanga aya mafaranga runaka iyo umaze gutanga amafaranga runaka akakubwira ati wibyihererana ariko aya mafaranga no kuvuga ngo ushyizemo amafaranga uzajya uhabwa inyungu runaka akakubwira ati ibyo byiza wibyihererana shaka undi muntu ariko kuzanye undi muntu bakaguha komisiyo runaka porcentage runaka bamara kuyaguha ukabona ko ari amafaranga kuko afatika ubwo yamaze gukina n'amarangamutima yawe nawe icyo ukora uragenda ugashaka abandi wa wundi wabwiye nawe akabwira undi wa wabwiye akabwira undi abantu ugasanga babaye benshi ariko ubwo byose ntabwo ibanga we aba afite nka nyiri igitekerezo abantu baba barimenye noneho ubwo buryo twavuze bwa piramide usanga buteye nk'umutemeri nyamigongo mu rurimi rw'ikinyarwanda mu cyongereza ariyo piramide uko umuntu wazanye igitekerezo kinini yaturutse hejuru uko ugenda winjizamo abandi bantu ba members cyangwa abanyamuryango bagenda baba benshi hasi ariko iyo ukurikiye usanga inyungu zihabwa wa muntu wo hejuru aba bantu rero bakoresha amagambo areshya abantu nka hinduka miliyoneri hinduka umukire mu gihe gito si ngombwa kuvunika gukira kuko wavunitse ubukire bwihuse ayo magambo rero agenda akora ku marangamutima y'abantu ugasanga atumye binjira muri ibyo bikorwa yego muri make ubwo bucuruzi nuko butangira gukora ingero ni nyinshi n'amayeri bakoresha ni menshi bagenda bayanahindura uko iyo twatahuye amayeri amwe bakoresha nabo barahindura bagakoresha andi mayeri urugero umuntu akavuga ati tanga ibihumbi bitanu uhabwe ibihumbi mirongo ine mu minsi umunani ubu buryo bukoresha amayeri yo gusaba abantu kujya mu kinina mu by'ukuri arakubwira ngo mujye mu kinina ariko icyo agamije ntabwo wajya mu kinina wenyine uwo yabibwiye ubwo ushaka abantu kugira ngo mujyane mu kinina urumva iyo ushatse rero abantu mujyane mu kinina ubwo wamaze kubahamagara oredi nabo bagatanga bya bihumbi bitanu noneho bakakubwira ati ugomba no kongeraho ibindi bihumbi bibiri ngo bya ayiti ngo kugira ngo ujye muri sisiteme ariko mu by'ukuri uwazanye icyo gitekerezo akenshi nk'ubu buryo nta n'ubwo usanga nk'abaza kurega urabaza ati se ninde muntu wazanye icyo gitekerezo ugasanga ntamuzi amafaranga se muyohereza kwande ntitumuzi ugasanga n'uburyo bwo kohererezamo ayo mafaranga ni uburyo bwa mobile money abantu ntibigeze bahura mu buryo bugaragara yamara kwinjizamo abantu yamara kugwiza amafaranga ya ba bantu akagira gutya agafunga za telefone abantu bakabura ubundi buryo hari ubundi buryo mu cyongereza bita ngo telephone marketing ntabwo nabashije kubona ijambo ry'ikinyarwanda ariko turarisobanura byumvikane hari haza nka kampani cyangwa iduka runaka ricuruza ibicuruzwa runaka akakubwira uti kugira ngo ube umunyamuryango ugomba kubanza ukagura ikiro kimwe cy'ifu bakubwira ngo
ifu inyoye igikoma cyayo gituma bimera gutyo ugira umubiri mwiza ibintu nk'ibyo aya mavuta iyo anyoye aya majyane iyo anyoye atuma unanuka ugasanga uguze ibyo bintu ikiro kimwe cy'ifu litiro imwe y'amavuta cyangwa n'agakarito kamwe k'amajyane ukabigura ku 35,000 byonyine icyo giciro ntikinabaho ariko kukumvisha ko iyo ubinyoye ushobora kunanuka ukagira cyangwa ukagira umubiri mwiza ukagira ingufu ibintu nk'ibyo noneho cyangwa se kugura amavuta yo guteka litiro eshatu ku 36,000 kugira ngo ube umunyamuryango urumva ko bo bakoresheje amaheri kugira ngo twebwe iyo dukurikiranye ahubwo ati no tugiyeho ntabwo ari ubucuruzi bw'amafaranga ahubwo abantu baraza bakagura ibicuruzwa gura ju ya litiro imwe ku 35,000 ariko noneho akakubwira ati ibyo bintu hari uburyo bumwe bigure ubikoreshe iwawe cyangwa se ubigurishe ariko noneho ntiwihererane ibyo byiza ntiwihererane ibyo byiza ntiwihererane ibyo banga ugende ubwire n'abandi bazi ubwo utangiye kujya gusensibiliza abantu ngo bazi uko umuntu aje wigije umuntu akaguha komisiyo y'600,000 kavuga tuzi ko bya bintu birimo business icyumvikana nuko abantu bahita batangira kwiruka nka ya misozi bashaka abandi bantu muri make hariho abantu bari kugura ibintu ku biciro bihanitse noneho usabye ko binjizamo abantu urafataho komisiyo ariko batanga n'amafaranga gusa ibyo byo kugura ibintu ntabwo ari cyabaganije mu by'ukuri si cyabaganije ahubwo ababikora kugira ngo yihishe cyangwa nk'agakingirizo cyangwa se nko kugira ngo ubugenzacyaha butaza gutahura ko ari muri bwa bwambuzi bushukana ariko mu by'ukuri usanga ari piramide hari n'indi wigeze kubona icana kuri internet aho utanga 100,000 bakaguha 800,000 ngo 100k for 800k ngira ngo mwarabyumvise aba rero bo bafite amayeri yo kuvuga ngo baririmita ku bantu umunani gusa ariko si umunani gusa nk'uko tubibona ni umunani gusa mu cyiciro kimwe kigenda kibyara ibindi byiciro kugira ngo byumvikane neza wenda twatanga urugero ngira ngo twese tuzi indege buriya igirwa n'umupilote umwe uyiyobora ariko bo bakabikora tuvuge indege umupilote umwe abamwungirije babiri umwe akagira uruhande rw'ibumoso undi buryo tubirebe mu buryo bwa piramide ubwo kapiteni ariwe mudereva w'indege yungirijwe n'abantu babiri b'abantu babiri nabo ku ruhande rumwe hakaba ariho abandi bantu babiri bitwa abakabyimikuru aba bantu badufasha mu ndege kuri ba bantu bungirije hari abandi bantu babiri ku ruhande rumwe no ku rundi noneho rero ba bantu abo bita ba cabin crews cyangwa abantu badufasha mu ndege ubwo ndi gutanga uko babyubatse abo nibo basaba ko buri umwe ashaka abantu babiri kuko ni ba cabin crews bane iyo ushatse abantu babiri buri umwe agashaka abagenzi babita ngo abagenzi cyangwa ngo gift givers abatanga impano babiri ubwo babaye abantu umunani bashaka abantu umunani buri umwe agatanga 100,000 bya 100,000 bigahita bihabwa wa wundi twita ngo ni kapiteni iyo bamaze kubikora gutyo cya gikundi kihita cyisatura uwari wungirije kapiteni ubwo agahita azamuka akaba kapiteni ku rundi ruhande nawe wari wungirije kapiteni nawe agahita azamuka akaba kapiteni ubwo ni habaye ibikundi bibiri babandi ba nyuma babandi binjijwe batanze 100,000 nabo bagasabwa gushaka abandi bantu umwe babiri 180,000 bakabahayeho hejuru bikongera bikisatura gutyo ku buryo ushobora gusanga byuzuye igihugu hose ariko urumva iyo ni piramide yuzuye rwose nk'uko bikorwa hari izindi ngero aho bakubwira ngo urugero ni nko kwiba A ukishyura B ibyo turabisobanura mu rugero na kese zabayeho aho umuntu yagiye
ajya muri RDB yandikisha company ko ari umucuruzi w'inkoko n'ibiryo byazo. Amaze agenda azishyira hariya, amaze kugura inkoko nkeya zo gushyira zo kwerekana, atangira noneho kubwira abanyamuryango, gushishikariza abantu ati wowe uzana ibihumbi ijana ati ugure imigabane, shyiramo ibihumbi ijana nzajya nkungukira 23 buri kwezi mu gihe cy'umwaka. Iyo umuntu akoze imibare asanga mu gihe cy'umwaka azabona 276,000. Ayo si amafaranga meza, akayaguha mu kwezi kwa mbere n'ukwa kabiri. Ubwo akabwira noneho ntibirangira akakubwira ati ibi byiza nawe ntubyihererane, shaka abandi bantu ukuzanye umuntu nzajya nguhaho 10% y'amafaranga atanze. Ubwo urumva icyo abantu bahita bakora, birukanka imisozi n'indi bashishikariza abantu, ugasanga ahubwo aba bantu nibo bagiye mu bintu by'ibyaha byo kubeshya abantu bizeza bitangaza. Tanga miliyoni imwe, izo ni ingero za kese zifatika dufite. Tanga miliyoni imwe ku kwezi zayanguye 269,000 ku mwaka ni 1,602,000. Kandi noneho usibye ayo mafaranga wowe watanze akungukira ku munsi, usibye ayo watanze akungukira ku munsi, harandaguha ya komisiyo y'uko wagiye winjiza abantu. Ibi rero abantu ntabwo barabisobanukirwa. Noneho umuntu icyo akora, ubaze mu gihe cy'ukwezi kumwe abantu babaye sensibilize gutyo habaye ubukangurambaga, mu gihe cy'ukwezi kumwe abayinjije nk'amafaranga angahe, nubwo wafatira ku 100,000 mu gihe cy'amezi abiri. Kandi ubwo wibuke ko mu gihe cy'ukwezi kumwe nta n'umwe aba ari yakishyura ya nyungu yavuze, ariko abantu baba binjiyemo benshi. Yagira gutya yabona ko amafaranga amaze kugwira, akagira gutya agafunga iduka rye nako kampani ye akigendera. Ikindi rero noneho aba bantu nta n'ubwo ayo mafaranga bayabika kuri konti zo mu Rwanda, agera kuri konti bayohereje mu mahanga. So ibi bikorwa rero ugasanga ibikorwa bagenda bakora bigenda bigize ibyaha. Baba bafite ibyangombwa byo muri RDB, nibyo koko ibyangombwa byo muri RDB, ariko ibyo babandikishe muri RDB bavuga ko baje gukora si byo bakora, ndetse n'uburyo babikoramo baba baravuze siko babikora. Ugasanga ahubwo ibikorwa bakora ni ibikorwa biba bigize ibyaha. Urumva iyo utangiye kubwira abantu ngo shyiramo amafaranga hano njyewe nzajya nkungukira amafaranga runaka, amafaranga y'umurengera, hagira igihe gitoya ukabura afunze ukagenda. Ibyo ngibyo n'ubwambuzi bushukana, kuko uri kwizeza umuntu ikintu utazakora. Naho ubundi kuba bafite ibyangombwa muri ibyangombwa bahabwa na RDB baba barabisabye, ariko noneho muri bajya gukora ibyo biyemeje ugasanga ntibabikora nk'uko babyandikishije, aho rero niho haziramo icyaha. Ugasanga mu buryo bwo gushyira mu bikorwa ibyo bandikishije nibwo hazamo ibyaha, nibwo hazamo ya mayeri bwa buriganya bwo kugira ngo bariganye abantu batanga amafaranga. Hari ubundi buryo ntari nakubwiye bwo guherekanya n'amafaranga, hari ubundi buryo abantu nabo baza bashishikariza abandi ngo kujya mu mahanga, kujya mu biruhuko. Hano hanze hari abantu ugenda ugasanga abana b'abasore bari muri za parikingi y'umujyi wa Kigali, wavamo umuntu akakubwira ati turi gukora ubushakashatsi bw'abantu bajya hanze. Ubwo muri make ni nacyo kintu akubwiye ijambo rya mbere akubwiye ngo ari gukora ubushakashatsi ngo kumenya ukuntu abanyarwanda bajya mu biruhuko, ukajya ngo n'ubushakashatsi ukamuha nimero mu mugoroba akaguhamagara ati watsindiye kujya mu mahugurwa muri Espagne cyangwa mu Bufaransa, nguze uzane n'umugore wawe ngo tubabwire tubahe amahugurwa mukajyayo. Wamara kujyayo ariko mu by'ukuri ikiba kigamije ni ukugira ngo wiyemeze ufate inshingano wishyure amafaranga runaka uwo munsi iryo joro cyangwa uwo munsi wagiye ngo muri ayo mahugurwa. Rero
abadafite amakenga bagahita bumva ari ibintu byiza bayakweretse ibintu byiza ukavuga ati ndishyuye amafaranga ukayishyura ariko mu by'ukuri ushobora kwibaza niba ibyo biruhuko bijyamo koko ni nko kwishyira akagozi mu ijosi ngo urashaka ngo kumunyamuryango ugasanga wiyemeje amafaranga nyuma wagarura ubwenge washaka no kugira ngo y'amafaranga yasubizwe ntayo bagusubize ariko aho naho haba ari mu buriganya bw'uko kubwira ngo ntubyihererane bwira mugenzi wawe urabona se kujya mu biruhuko atari byiza abantu mukeneye kujya mujya mu biruhuko ibintu nk'ibyo ariko mu by'ukuri iyo muhakani ukamwema amafaranga ntiyongeye kuguhamagara ariko iyo umwemereye ngo ejo nzaguha amafaranga n'ejo bundi ntabwo inkeke yabo ntuyishyira internet ni kimwe mu bintu biri gusakaza ubutumwa ndetse bituma n'abantu binjiramo urugero hari izo mwigeze mwumva ngo za telex free za world venture noneho hari n'izindi zaje ngo forex trading n'abandi n'izindi bose bakorera kuri internet urugero akakubwira ati wowe registeringa ufungure na account aho tuzatugushyira amafaranga ukaregistaringa utanze amafaranga afatika amadolari 150 ufite amanyarwanda rwose ukajya kuri forex bureau ukayavunjisha wangiza ukayishyura ukayohereza ukoresheje western union cyangwa ibindi bigo wamara kuyishyura agahita akubwira ati ubu rero wowe wabaye umunyamuryango ako kanya yakubwiye ngo ufungure ngo konti yawe ngo aho amafaranga azajya ajya ukajya kubona ukabona ati ku munsi wungutse amadolari 2 ariko se ni iki ni imibare yohereza ngo kuri akawunti yawe amadolari nawe rero iyo uvuze ngo ku munsi ngo amadolari 2 cyangwa 5 cyangwa 10 iyo ukubye mu minsi 10 uravuga ati amafaranga yanjye nzaba nayagaruje noneho akavuga ati uzana undi uzanye nabwo akaguhaho komisiyo ugahita ubibona kuri akawunti yawe yagiyeho ariko ayo niyo amafaranga adafatika abantu rero aho bajijwa gakeya aho babamburira nuko ugumya kureba ko ngo ari kuzamuka ya mafaranga kuri konti yawe ariko udashobora kuretira wavuga ngo ugiye kuretira uraritira se kuyihe konti ni amafaranga wafunguye kuri konti sina konti wafunguye muri banki gukora amafaranga ufunguye muri banki ajyaho koko waba wizeye ko ari amafaranga ajyaho ariko ngo uko wafunguye ngo ka akawunti ngo yawe ya imeri ngo bakakohereza amafaranga afatika ntayabarimo icyo kintu abantu ntibakimenye noneho nk'uko wavuze interineti iradufasha gusakaza za WhatsApp urabibona muri za WhatsApp aho usijya kubona ukabona message ziraje kuri groupe tubaho ukabona hajeho message umuntu ntagutekereza agahita registeringa ugatanga amafaranga gusa buriya mbere yo gutanga amafaranga ubundi umuntu yagombye kujya atekereza kabiri so usanga rero interineti nayo ni kimwe mu bintu biri gufasha gukwirakwiza ubu buryo dore ko rero naho ibera nyine interineti aho kuko niko imeze ushobora gushishikarizwa kwinjira muri ibyo bikorwa n'umuntu utari muri iki gihugu ariko ugasanga abantu bo muri iki gihugu barabyitabiriye noneho kandi twebwe bakamwohereza amafaranga yangiza yamara kugwiza agafunga ntabwo wamenya ukurikira wakurikira nde uzi abahehe hari no gushuka ngo ari hano mu gihugu adahari ibintu nk'ibyo ubugenzacyaha bugira uburyo bwinshi bumenyamo amakuru ariko ndakubwiza ukuri abo bantu iyo babikora bo ntabwo baba bagihisha nta banga ry'abantu babaye babiri kandi ntibishobora kubibanga kuko ndakubwira nawe ubwira undi n'undi so mu buryo rero tubonamo amakuru ni uburyo bwinshi hariho n'abantu ubu ngubu batangiye kujya banabisobanukirwa mbere y'uko yinjira muri ubwo bucuruzi mbere y'uko agira amafaranga atanga mbere n'uko agira n'ikintu akora akabanza akatubaza ati hari abantu batubwiye ibi n'ibi ese ibi nibyo tukamugira inama y'ibyo akora no kureba ko niba koko ba bantu ari n'abantu bakora ibintu bizwi byemewe ariko akenshi abo dusanga
dusanga bakora ibinyuranye n'ibyo bandikishije mu kigo muri RDB. Bakoresha rero amayeri menshi, amagambo akurura, akina n'amarangamutima y'abantu. Urumva muri iki gihe kukugeraho akakubwira ati ubukire, hari business nshobora kukwereka ko wahinduka umukire, abenshi ntibatekereza kabiri. Noneho rero igitangaje, mbere basigaye besikuroka cyangwa bariganya n'aba bantu basobanutse bize, kuko aba ni abantu baza bakakumvisha ibintu nubwo baba barize amashuri ameze ate. Iyo utagize amakenga iteka bagutwara amafaranga yawe. Hano muri uyu mujyi barahari benshi. Noneho batagetingaga cyangwa bategetinga abantu bafite amafaranga menshi, noneho batangiye no kugenda bareba abantu b'icyiciro gito, ndetse ubu bari gutagetinga n'abashomeri, kuko burya umuntu w'umushomeri niwe ushaka kashe nyinshi. Amahugurwa yo kugira ngo uhinduke umukire, ese ayo mahugurwa asaba ngo umuntu ahinduke umukire, asaba ko utanga amafaranga, uwo muntu aransabira icyo ayo mafaranga we yakwihuguye akayabona? Icyo kintu abantu ntibagira, ntibakibuka. Mu buryo rero bw'amategeko, abakora ibikorwa baba bakoze icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, gihanwa n'ingingo y'ijana 174 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Baravuga ati umuntu wihesha umutungo w'undi, imari ye yose cyangwa igice cyayo mu buryo bw'uburiganya, yiyitirira izina ritari ryo cyangwa umurimo adafite ububasha cyangwa akizeza icyiza. Hano rero bo bizeza icyiza, bizeza guhinduka umukire mu kanya gato. Ariko se nibyo koko? Noneho rero iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa ibihano kiri hagati y'imyaka 2-3 ndetse n'amande cyangwa ihazabu hagati ya miliyoni 3-5. Ibyo mu buryo bw'amategeko ibyo ni ibihano bagahanwa n'iriya ngingo. Itegeko rireba buri wese wabigizemo uruhare. Urumva jyewe hari uwancutse cyangwa hari uwambwiye ngo afite business riramureba, ndetse nanjye uje kugushishikariza nkwizeza nanjye rirandeba. Ni ukuvuga ngo buri muntu wese, iyo ubugenzacyaha buri gukorwa dukora iperereza, buri muntu wese uruhare rwe ruragaragazwa, uruhare yagize muri biriya ruragaragazwa. Buriya ubugenzacyaha uko bukora, dushobora gukurikirana icyaha icyo ari cyo cyose turegewe cyangwa se tubyibwirije. Noneho hari abaturegera, ibyo nabyo tukakira ibirego bigakurikiranwa, hari n'ibyo dukurikirana tubyibwirije, kuko natwe abagenzacyaha n'abanyarwanda ni bamwe muri sosiyete, uhura n'ibyo bintu wabibona ukabona ko ari ibyaha bigakurikiranwa. Gusa ikigaragara muri ino minsi abantu batangiye kujya babigendamo gake, batangiye kujya basobanukirwa, ariko haracyari abandi bakitwarwa amafaranga yabo. Aho babonye ko hari kampani zifunzwe, hari n'abantu bakurikiranywe bagacirwa imanza, abantu batangiye kubigendamo buhoro, ahubwo bari kugenda bimukira kuri internet cyane, kuko umuntu yihishe inyuma internet. Niyo mpamvu ubu tuba twahagurukiye ubukangurambaga nk'ubu ngubu, kugira ngo abantu babimenye ko nihageraho umuntu nk'uyu aje kubwira ikintu nk'iki, ujye ubanza ushishoze, ugire amakenga. Ibikorwa rero iyo ubireba usanga hari ingaruka bigira ku bukungu bw'igihugu. Izo ngaruka wenda navuga ingaruka 3, ni nyinshi ariko ndavuga 3. Iyi piramide, uburyo bw'uruhererekane rw'amafaranga bunyunyuza ubwizigame bw'abanyagihugu, ubwizigame bw'abanyarwanda buranyunyuzwa, noneho amafaranga avuyemo akoherezwa ahandi. Ubundi muzi ko ibigo by'imari bidushishikariza kwizigama, kuzigama amafaranga. Iyo uzigamye amafaranga nibwo ubukungu bw'igihugu bugwira, amafaranga kuko gacuruzwa akaguma mu gihugu, agakora mu gihugu.
ariko bo ubu bwizigame buranyunyuzwa amafaranga agahita yoherezwa mu bindi bihugu. Ikindi ya kabiri, ibi bikorwa bya pyramide cyangwa uruhererekane rw'amafaranga ni ibikorwa bitesha agaciro, ibikorwa bitesha agaciro ibikorwa bya banki cyangwa ibigo by'imari. Bitesha agaciro bigaragaza ko banki yo ihenda abantu, ahubwo ibi bya pyramide ari byo byungukira abantu mu buryo bwihuse. Ugasanga ari abantu ntibitabiriye amabanki, ahubwo bitabiriye ibi bya pyramide, kandi bitera igihombo kinini cyane. Icya gatatu, nta buryo burambye, ibyo bita sustainability, nta buryo burambye igihe icyo ari cyo cyose wa muntu watwaye amafaranga washoyemo amafaranga, cya gikorwa washoyemo amafaranga yawe, igihe icyo ari cyo cyose cyafunga, iyo gifunze ukurikirana nde? Ariko iyo ushyize amafaranga yawe muri banki, banki nubwo yahomba, hari uburyo abanyamuryango basubizwa amafaranga yabo. Nta banki ishobora kubyuka ngo ihite ifunga ako kanya. Ariko uriya muntu agera cyo agafunga account, amafaranga yariho akayamaraho, yangiza mwajya gushaka bwacye mu gitondo, ugasanga abantu batonze imbere y'iduka ngo bashaka wa muntu. So urumva rero ingaruka ni nini, ingaruka ni nyinshi ku bukungu bw'igihugu ndetse no ku bw'abantu ku buryo bw'umwihariko. Kabwo ubundi tugenza ibyaha, iyo tumaze kubona ibimenyetso biha mu muntu atabwa muri yombi agafungwa, dosiye igakorwa ikoherezwa mu bushinjacyaha, ubushinjacyaha nabwo bukayiregera urukiko. Urukiko nirwo rwemeza ko wa muntu afungwa, ndetse bagashyiraho n'igihe giteganywa n'itegeko umuntu afungwa agahanwa. Kuba mutarabimenye ubwo mwakurikirana neza, kuko si nabo gusa, hari n'abandi bagejejwe imbere y'inkiko, muzakurikirane rwose, kuko uburyo n'abanyarwanda baba bakeneye no gutangarizwa icyavuye muri bya bikorwa ubugenzacyaha buba bwakoze. Dosiye zose twakiriye ndetse natwe izo twagenjeje izoherezwa mu bushinjacyaha, ubushinjacyaha nabo bukaziregera muri kode. Niba hari numvise n'ubu butumwa nako n'iki kiganiro akaba yumva hari uburyo yaba yararenganyijwemo, atwegere atange ikirego abantu bakurikirana, ndetse niba hari n'abandi bantu nabo bashobora kuba bari muri ibi bikorwa, twabagira inama y'uko babihagarika. So turasaba rero Abanyarwanda kugira amakenga, gushishoza igihe cyose bashaka gushora amafaranga yabo, ngira ngo hari ibigo bizwi abantu bashoramo amafaranga kandi byizewe hano mu gihugu, ushobora gushoramo amafaranga yawe akagaruka mu buryo bwiza nta nkeke. Murakoze cyane.